What's up, people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service. I'm a programmer, Punisher. None se juno kizigenza ubundi mu buzima bwawe busanzwe uziho wikorera imiziki unatwika mu bitaramo byinshi bitandukanye ubundi wiberaho umeze gute bahaki gangster nubundi nago byamungura ndabizi yuko wakoze indirimbo nyinshi zitandukanye ubundi se waburi kumwe na Nando ntutwike none se ubundi igihe gito gito maze mu muziki wacu ubundi waje uturutse he ku cyaro umwana wa gakondo sha urarenza ariko nange sinkubeshye niho navuye naturutse ariko ubundi kiri ku cyaro ni icyekere cyarakunaniye ibyo nkume sinabashaga uravugisha ukuri none wageze I Kigali usigaye usimburanya abana isaha ku isaha ariko Imana izaguhanye None ukimara kugera I Kigali wabonye abana benshi batandukanye None se ukimara kubona wize byagenze gute Gusuya randaruye Okay ni sawa None se mama warabizi yuko wabonye ibyana I Kigali Oya ariko se ubundi uri I Kigali tugahugiye mu duki I'm in love again Urabura gushaka amafaranga uzasubire ku cyari wanyu umeze neza utwikira umuryango w'iwanyu none wibereye mu byana reka mureke nigende ariko ibyo bintu wagiyemo ntabwo ari byiza abakobwa b'I Kigali we ntabwo bazi bazagusaza ariko ubundi wabaretse okay Sawa, nyamwanga kumva yanze no kubona komeza wiryohereze natwike ariko wasohoye indirimbo nziza cyane bita Ndarura irimo iratwika reka nkureke nigende Hola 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 my people mwakoze kuri bino video ni video challenge indirimbo nziza cyane bita Ndarura ya Juno Kizigenza ni indirimbo nziza cyane imaze igiye kuri platform ziwe mugire mu musure mu mutwikire utumugaruka kuri Kabera series ikintu cya mbere like comment share ya byose uragiye kandi guys kine kintu tibagirwa remember subscribe mukanisa ko mukemere ukana kwose kagezo challenge za mbere x mbere ikuri kwa series turi kumwe ciao ciao umwana wa gakondo sha urarenza ariko nange sinkubeshye niho navuye naturutse ariko ubundi kiri ku cyaro ni icyekere cyarakunaniye none ukimara kugera I Kigali wabonye abana benshi batandukanye none se ukimara kubona wize byagenze gute